Ndi Papa Sava. Ariko se nkubaze, Digidi, uwo muntu urumva afite gahunda cyangwa nta gahunda Ko se wakwitonze agafata Kandi nakubwe kandi wakwitonze agafata watumye telefone. ntibwira uriya mukiriya ngo aze ngo aze yishyure. Icyo nanjye Umuntu ngo ni inshuti yawe. Icyo nangira abantu bashya mu kazi rero. Bashya mu kazi gute? Uriya mukiriya Mbese amasaha ageze? Akagenda. Oya, Ubonye nkubwiye ngo mbonye umukiriya hano, utangiye kwizanisha ngo kubwira Ariko undi. ubonye umukiriya, njye Uwundi nta wese. ndayifite. Amafaranga 200,000 ari kurenzaho se ntabwo? Ah, tonde. Kareka. Ntuhindire. Simpindire gute se? 200. Icyakora cyo reka nkubwire, kandi aramutse ataje byose biraba bitewe nawe. Kandi uri bunankasiraho bikira. Gukasira gute? Wakwitonza akitaba telefone. Gukasira gute? Nese ubwo ko atitaba, ubuse umuhamagaye inshuro zingahe? Ako ndiba ngaho, genda uyigurishe. Ariko nyigurishe? Genda Nyigurishe? uyigurishe. Ntabwo narayimuhakaniye wumva? Umuhakane. Sinamuhakaniye ngo yaraguzwe wumva? Gake. Ntiyari yayisuye se? Wongeye kuvugana nawe se ubundi utawubwo ko ari njye turimo kuvugana nawe? Wongeye kuvugana nawe ute? Kandi mba jya nanga ko ibintu byose Ubwo se nkubwiye? Mbese wamuvugishije utari njye wamuzanye? Uwo wawe niwe nkubwiye ko nakubwiye undi wari wayirambagije. Eh, nari ngize ngo n'uwanjye. Ni uwawe njye nigeze N'uwanjye muvugisha. wabwiye. Urumva, itondere, araje arifate. Ikindi kandi nkubwire, Digidigi aramutse aguze, umenye ko wowe urafata atatu, urafata atatu, njye fata 7%. Ngo ngahe? Urafata 3%. 3%? Reka rero nkubwire, ndimba. Ni 3%. Njye ntugire ngo uzongere unyibe bikunde. Gute se? Njye nazanye umukiriya. Sibyo? Nazanye umukiriya, uzi imbaraga byantwaye kugira ngo Uzana mwumvishe umukiriya iriya se wari sambu? ufite Icya mbere isambu? iri ku mukingo, icya kabiri ntabwo murabona ibipapuro by'inuza, ntabwo Iki? wateye borone. Iki se? Kandi ndimba. Uzana umukiriya se wari ufite imari? Njye nanjye ni Noneho njye wari ngaho ufite imari se? Noneho nibyigure. Byigure gute se? Wowe wari umukiriya se wari ufite aho Nibyo nanga umugurisha? gukorana nawe. Wowe ufite aho umugurisha se? Njye nibyo nanga gukorana nawe. Yewe, ntiwivuga ngo gukorana. Urabizi ko ubushize twasezeranye tukaba duti ntabwo tuzara tupasura ngo turinganize. Ariko icyo gihe waranyibaga. Nakwibaga gute se? None se reka nkubaze, ndimba. Wowe umva. Wowe tugurisha harya hepfo hariya mu Kamanga. Ku Kamanga hariya. Ntabwo wafashe amafaranga Wari wakoze iki? Nari Wari nakoze wakoze iki? iki? Njye ntabwo ari njye wari wazanye umukiriya. Wowe wazanye Si njye umukiriya. wamuzanye. Uriya mukiriya ninjye wamuzanye. Gute, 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 gute? Ngo gute? Gute? Uriya mukiriya Ntabwo icya mbere. wamuzanye akagenda, wamuzanye akahanga ngo Akihagera? ngo ntabwo hujuje mesure. Akihagera yahise Hanyuma avuga- njye nkahita mwigisha, nkamwumvisha ukuntu mesure azagenda akataho na hariya ku Riba. baturage, agenda afataho metero, metero, metero. Ibuka akimbona ntiyahise avuga ngo Papa Digital, agahita agira Yarakuvuze, aravuga ngo wari wakoze, ngo ariko imari yawe ni urusenda. Ngenda mumwumvisha ukuntu hatereye. Reka dukore gutya. Si njyewe. Reka dukore gutya. Agenda. Mujyane isambu yanyu, noneho natwe tujyane amafaranga yacu. Nituza kuri tere tuyafite mu ntoki, wibwiye ko tubura isambu? Reka, sawa. Sawa iki se? Sawa. Nimero z'uriya mukiriya sinzi ifite. Naramuka ahaguze ntuzigire icyo umbaza. Ngo? Naramuka ahaguze ntuzagire icyo umbaza. Yahashimye. Ari njye wamuzanye? Yahakuze. Ari njye wamuzanye? Urimo umujyana, nahagura utabirimo. Ese nk'ubu ngubu atanitabyeho wa mugani, ntazi? Anitabye ntaze se, ibyo byose byaba bidatewe na cyangwa wamudeviye? Cyangwa wamudeviye we? Mudeviye wowe watangiye kumuvugisha kandi twumvikanye ibintu. Wamudeviye sha. Abasha cyane. Cyaba cyo namenya ko uri ikigome uramutse umudeviye. Ahubwo buriya nakuvumbura. Aho uzi ko aya mafaranga ubu nayabariye? Uyabarira se? Uyabarira, ahubwo wakoze iki? Njye nayabariye, ariko nakoze iki? Ni imari si Turagabana. iyanjye. Cinquante cinquante, dukora akazi. Icyo Imari ngo ni iyawe. Cya kibanza ni icyawe. Imari ni iyanjye. Urumva? Imari ni iyawe, nanjye umukiriya ni uwanjye. Ntabwo twamuhitishijemo ibibanza bitatu? Ibyo byarangiye. Sinari mfite ibibanza bibiri, wowe ufite kimwe? Twanzure tuvuge Sinari iby'amafaranga. mfite bitatu, wowe ufite kimwe? Ntiyahisemo mu byanjye? Yahisemo mu byawe, ariko ninjye wakoze akantu ko kubimwumvisha. Wibuke yuko nta borune mufite. Ubimwumvisha ute hariya hantu ko yahashimye, avuga ati nta nubwo bizandushya nsize? Ntabwo nzongera gukomisiyonana nawe. Gute se? Uzarorere, uzarorere. Uzarorere? Uzarorere. Ubonye amafaranga. Uzarorere. N'urwagwa urarwishyurira. Uzarorere, uzarorere. Urarwishyurira rwose, urarwishyura, ndimba. Ndarwishyura se? Ninjye warutumije? Manu. Ninjye warutumije ra? Rusubizeyo. Ninjye warutumije. Okay, utarutumije noneho nta nubwo wongera kunywa. Warureka, ariko sha njye narihaye. Uraranywa ari uko umaze kubona komisiyo yawe. Wumva, nanarureka, narihaye we, narihaye. Ntabwo ntunkangisha urwagwa ngo Ubwo wihaye uze urakomeza kunsikamira. Ndarunywa narwo. Genda, ariko diyidi ntajya Ngiye wumvikana. kwaka na brochette. Jya wumvikana. Jya Jya wumvikana, jya wumvikana. Tuza nawe twumvikane. Ariko se Turabona uri abavandimwe. Ubu wibwira ko njye nta mafaranga mfite? Ariko wibuka ko ejo nakoze? Wa mugani, akira. Wibuka ko Dusangire. ejo nakoze? Turi abavandimwe, reka dusangire, nta kibazo. Ibintu uko biba biri hagati Urabona ukuntu uba uri kunyihenuraho. Wanjye ntabwo nakwihenuraho. Ikibazo cyawe ni uko uba utagira ngo twumvikane ama pourcentage. 50 50, ibintu biba bigiye mu buryo. Rega buriya tuba dupfa ubusa. Cheers. Hanyuma biriya 200,000 birengaho? Biriya 200,000 birengaho byo ni ntakorwaho. Ni ibyanjye, si njye wabigeretseho. Ariko ndimba nk'ubwo ngubwo ko Se nayo se ugiye kuyanteraho? Ko ntabirwanyije ngo nzamwihengekane nyuma nyafateho? Ntabwo wari wavuze miliyoni 8? Ariko ntukikanyize, ndimba. Nkamubwira nti uzashyiraho 200,000. Sinahise mbyemeza nanjye se? Kandi magana wahise ubyemeza, ariko wowe wari wemeye umunani. Ndamubwira nti umunani ntibyakunda, uzongeraho 200,000 by'umuntu warinze iki kibanza. Reka tubyoroshye Anagikupakupa. gutya. Reka tubyoroshye gutya. Umukire aravuga ati 200 si urugo. Reka Nta tubyoroshye mpamvu. gutya, ndimba, njye ntabwo 200 waretse, 200 Oya, ajya njye ku sindi umuntu ruhande. mubi. Umva ingingo yanjye: uko Umwuka Wera kuyobora ubikora uko. Niwumva ko wayacira mu nda wenyine, uyarye. Niwumva ko twayasangira nk'umuvandimwe, umeho. Si sawa? Ubwo umwuka unyoboye. Sawa. Uko unyobora umwuka ukuri Njyewe biranyura, niho nanjye ndaba nkuboneye. Nunyobora kutaguha, umenye ko ari uko Sawa. wambwiye. Ugende nawe ubwo, wenda uzagenda uyarya imyaka. Urumva? Ntacyo bintwaye. Umwuka nunyobora kutagira ikintu nguha, Ah. ntubabare. Ko uzagenda se ukabijyana ukuyobore rwose. Ese gutangiye kuntuka? Oya, ntabwo ngututse. Gutangiye kuntega iminsi se? Oya, twivugana nabi. Urumva? Twivugana nabi. Ahubwo reka manu bitese. Wamanuka rute se sha umwana wa mama? Umva, nongere muhamagare bwa nyuma. Muhamagara, bimeze bite se mwana? Ariko sha, nk'ubu kuba ubona ari twe twenyine turi mu kabari, ntutwiteho ngo ibiyoga byanyu tubinywe, turye amanyama, uba wumva ibintu biri bwirye. Harya? Mu mibare ngo ndebe ukuntu ibintu bimeze. Umva, nta makarita mufite sha ngo tube tuyahugiyeho igihe dutegereje umukiriya Ndumva wacu? narwo rwarashimye umuneke byatari rwita rwirukajya mu mano. Ntayo, nta makarita abana. Ese ndimba, muraza gukina amakarita ahangaha, mufate izi ntebe uyu mwanya wose ku karahure k'urwagwa? Hanyuma se hari abakiriya bahari? Ariko baraza. Karahure k'urwagwa, ariko do niyo mpamvu. Hanyuma umukiriya naza, ntabwo bakorera amasezerano hano, ntabwo bandikiranwa hano. Inzoga z'abagabo ntabwo bazitangira, ntabwo bari bugure bakagura n'amanyama. Uhe mukiriya? Umukiriya se urinjishe ubusa, akazi kacu ni uko ukayobeye. Bigiye kubera hano se? Reka mubaze mano. Oya. Noneho Oya, reka uretse niba kwibaza. noneho niba utangiye kudusuzugura, Oya, reka tujye kwa oya, Piga Nzenze, oya. umukiriya Ariko aba ariho utekereza ari ko Papa bukorere. Sava yadusuzugura gutya? Gute se? Ariko simbasuzuguye. Ariko abakiriya Tugiye tuzana hano kugurisha buriya ikibanza urababona. amamiliyoni, twicare turye amakoko, turye amanyama, Abantu turye ibiki. bandikiranwa hano urabazi? Abantu bakora amasezerano buribona amafaranga basiga hano. Cyihorere igikomere. Hari ahandi tubajyana? Nanakubwire n'ikindi kandi, bwa mbere n'ubwa nyuma. Ndajya mu basinyi. Ndamutse ngutangiye raporo yo kugumura abakiriya hano, nta nubwo watera kabiri. Ah, ubundi reka Si uburyo wavuye mu cyaro. Reka twegere kwa Piga Nzenze. Ariko Umaze kubyimba umugani wowe muvandimwe. Ariko nawe hano ntibakwizeye. Twigire kwa Piga Nzenze. Hano Twigendere. Oya, Ngo muguma. akarahure kamwe. Oya, Akarahure se, akarahure. Ntacyo mumbwira nyine, nzana akajage, nta kibazo. Oya. Niba hari amakarita, Niba hari amakarita ahari, dore tube twikiye. Dutegereze umukiriya we, turanywera inyungu tutarashora. Kanze ndebe ko hari. Ntabwo yabura hano kwa Pasava. Cyagiye se nitwa cyagiye n'irisi Ara nasanze ntibibura. arimo kuyakina. Ameze nk'unaraguza. Uzi ko nasanze afite n'intuza, agira n'ikibuguzo? Inde uyu Papa Sava se, ibintu atagira ni iki? Kari aka kagabo, ariko uzi ibintu by'imikino kaba gafite akantu gafite na gitari, akundi kize gucuranga ryari? Ejo bundi kari guhimba indirimbo. Kagira ijwi se? Kahimbaga indirimbo kagira ijwi? Araririmba. Umva se, Yewe, yahimbaga ni nkaho indirimbo. nabeshye ngo ndaririmba. Hari igitambo cy'ikidiyasipora cyashakaga kuza gukora surprise mu Zana, nta kibazo. Ntizuzuye se nyine? Hari ikidamu cy'ikidiyasipora cyari cyaje nangaha gishaka gutungura umusheri. Baramuhamagara ngo azajye kuririmbayo. Oya, nawe ni nk'umushinwa, nta cyahakana. Kinahakana. Rimwe nta kinahakana. Abayikojeje. Abavuze bakuririmba, buriya bavuze no kubyina, yavuga ati nzi kubyina. Abayikojeje. Ariko azi kuyashaka. Inde? Shobuja. Kamukubise. Ah, none se ngo ntazi kubyina? Abyinira he? Yego. Kereka ari bacuragura. Uriya. Kamuhimba indirimbo yo mu Giswahili. Uzi ko agiye gushinga Kamuhimba indirimbo yo mu Giswahili. Inde? Iki? Basaba. Papa Sava yavuze Igiswahili cyahise. Ni izina ry'Imana, arakizi. Ariko mwuka. Giswahili. Ese Papa Sava cyari yari indi matazi? Irizihe ku buryo azi n'Igiswahili ze? Yarakizi Igiswahili. Ese Igiswahili cyaha hirya ni yakoze. Wamenya indimi zo hakurya y'inyanja, akaha hirya gakunanira. Igisenyi hageze inshuro ebyiri. Uriya ari wo wegereye Igisenyi. Papa Hageze Sava, Papa ajya Sava, he? Papa Sava. Maze bajya bavuga ngo ibi ngibi bishobora kuba byaravuye muri zahabu ngo yakuye mu gihugu. Yakuye he? Yakuye mu birombe. Wa muzungu se, wa mu muzungu birombe. yigeze ajya muri Kongo? Inde? Wa Mbese muzungu Kongo nigira zahabu gusa, mu Rwanda ho ntihaba zahabu? Yakoraga muri ambasade. Niko. Siko yashatse kukajyana mu Budage kakanga. Niko. Kagabo ntabwo tuzi ikintu. Ngaho twagiye, zana zana tugire. Zana. Dukino wa babiri. Dukino wa batatu. Wa batatu, wa batatu si ubwo biraza. Batatu bari mu Icyo ndi gukora. Batatu. Ariko tanga. Cyangwa magana hatunge. Oya, reka tubanze hatunge isa n'ari mu kazi. Oya, ntacyo arimo arakora iki se? Narega ni akazi gari zisa. Ntacyo, reka tubanze wa batatu cyangwa nazo ze yikinire, tugire bane. Okay, mubwira se. Hatu. Reka tugire bane, sibyo? Gira bane. Okay. Hatu, hari ibintu byangirika se? Ngwino duceze ikarita sha. Kutakase se ahubwo? Ngwino dukubite abakiriya. Urakatiye kangahe? Urakata nyuma. Buretse. Urakatiye kangahe? Urakatiye ya nyuma. Reka kate se, siwe nshangiye. Mukatire. Oya. Mukatire. Uretse. Reka uwa mukatire. Nyine mwe muretse, ndabona ntatunge. Ujye ukorana Urabona natunge. natunge nyine. Atura yazi neza. Hatunge. Ariko Hari uw'abasisi, hari uw'abakatre, hari uw'abade, zose mba nzi. Baradutsinda. Ariko buretse. Tugurane. Muze kuvuga ngo dutsinze abakiriya. Tugurane. Reka tugurane, njye bane natunge. Jewe ndiyizeye, niba ari uw'abakatre. Ajya kina mwana, ntitugahuka. Ngaho kata. Ntitugasunde. Ntabwo ndi. Nta nzu ucanga zishyuye se? Ati ngize se nazicanze. Ariko ikima mwacanze nawe mwanya mukaba namenya. Nazisubiremo. Zisubiremo. Ntuti. Zicanga. Ntuti. Amaswa wandusha amakarita jewe. Ariko man, canga ikarita. Ariko se man, Niba wazi nkagucangira. cyangwa tugucange. Hagarara aho ngaho. Hagarara. Dore munsi. Iya kabiri. Kati ya kangahe? Iya kabiri. Mpereza inka ya kabiri. Iya kabiri. Muzawe. Muzanjye utu okay, ibyo. Muzawe. Muzanjye. Nako se. Ariko ndabona ari muri byinshi, ngaho ikatira iyo ushaka. Oya, wavuze iya kabiri, hoshi ijya. Yeyo. Ndetse ko nkukata ukanga kubyumva. Batatu umutima. Ubundi se ubwo mwe mugira umutima? Ariko hatu. Umutima buriya ntabwo wawokeje. Cira ikarita ziriho. Ubwo turareba. Aho se ko notsa imitima y'amatungo, notsa imitima yanjye. Okay. Manodi, umusako. Imitwe iki? Kipe irapfuye. Manodi. Imitwe iki? Umutima. Umusako, manodi. Ikarita ni umutima cyangwa ikarita ni ikarita? Kipe Ikarita ni irapfuye. umutima. Kipe irapfuye. Batatu. Uretse mute ngatambikamo. Dore ahantu nimba abera umuswa rero. Ubuze digidigi iyayica ngaho sha. Umva, nuyirya ndahita ngenda. Nuyirya ndahita ngenda. Ndahita no. Afite iki? Abafite ibika byangaho ukagira ngo ese mu nka zingahe buri n'ikarita ikina? Uzabaze we. Yora. Jyamo. Uzabaze. Ase manodi mwana we, kuki wateye kuba uzi ko ari we uheruka? Kina. Ujya gupiga yuko uba utashyizemo iturufu. Kina, ntabwo turufa se nashyizemo ka. Aranyemeje. Reka nkwereke ukuntu. Shyiramo iturufu kugira ngo naharye. Reka nsuzugure. Shyiramo iturufu kugira ngo naharye. Reka nsuzugure. Shyiramo iturufu kugira ngo naharye. Reka nsuzugure. Yishyiremo. Se yaza amakarita. Reka nsuzugure umuntu. Atereka nzozogora umuntu nzi ko Ariko twagiye uzi ko ahantu hambere hataba icyubahiro ni mu makarita. Kimwana nawe kiwihutisha umukino, ibitego wabibizi. Demo. Turaje tubahe ibitego. Ako sitamucira isiri. Iriye se. Uramureba mwiki. Ukibesha isi. Ni bibiri. Ni bibiri. Si ukinnye kare. Ariko noneho ukajya unakora mu nka. Ese urakora mu nka, ntabwo bari kureba muza amakarita. Ndimba harenga. Hasimbuka. Hasimbuka. Ariko sha, ubwo uri mu biki? Ubundi rero Ati wakase nabi. Wakase nabi. Ariko ngo uri Njye navuye mu mutima warahokeje. Mushabuke. Fashe inka. Wandindagize we, inka zawe zose. Gira vuba. Digidigi arimo arazireba. Ndeba iki se? Gira vuba. Umva. Kandebe. Kandi jya wihutisha umukino. Ayiwe Ese we. arayirenga arayinyura he? Dore umunsi Ntabwo Baguhane. narakina. Baguhane. Shyiraho, byarangiye. Byarangiye n'ubundi ahubwo kino cyo gikina Karo. Si karo se njye si bwa rekaro. Ahubwo nta kibazo. Wagiye ubanza ukareba man. Se nawe Pow! Pow! uba waraye. Pow! Afite iki se? Mani mwihutishe Ubu twamurebye ahubwo. Waraye. Ubu twamurebye afite iki? Dore sha dawe rero Wowe byanze. ntiwongere. Ni izacu. Ni izacu se umutima ni uwawe. Ni Ni ibiswa Uwabo, ni bandi. Mbese ko utarenze irambaye. Ziriya se ko nta n'abazungu barimo. Ngaho jyamo. Ubundi umukino w'abangahe, umukino uba ugomba kwihuta. Kushyuha. Wayine y'umutima. Urayicisha iki? Turaguhana. Iki? Ndampanira iki? Urimo uravuga ibyo Wa mugani- turaguhana. Hoya none se kubivuga. Igitego. Igitego. Uramubwira ngo ukeneye wayine yari yaraye. Ibyo biba mu w'abasisi. Uwacu ntabwo araye hariya akahemba. Muratwibye. Yagenze. Muratwibye nawe. Igitego. Ese ni uw'abasisi. Mwese mwabonaga nabireba. Zana. Igitego. Ariko si undi wavugaga iki ubundi reka ko Igitego. Ariko kuvuga ko mfite Twahereye umuntu Imana ryari- yampaye bituma ikarita Twahereye Vuga ryari- amagambo make rero, uvuga Amagambo ibijyanye make n'ibintu. ikarita Hano se ndi mu Vuga iki? vuga iby'inyama ku cyokezo aho kuvuga iby'amakarita turi gukina. Nanjye ntabwo ndi mu marushanwa aha ngaha. Okay, mureke rero mbereke. Tuvire mu mukino niba ari Uretse reka mbereke sibyo? Ikintu kigiye guca aka kavuyo kose. Urumva mureke dukine ibintu byunguka. Dukine ibintu byunguka. Bica aka kavuyo kose. Byunguka Ibintu se- byo kuvuga nta birimo. Urumva ariko dukine ibintu byunguka. Uzi ushatse Byunguka kuvuga gute? Twe guta umwanya w'ubusa nyine. iki? Natwe reka tubonekane ko kuguma. Dushete se. Si icyo tumva ni iki nyine. Serious? Tutari serious. Ese wakantu ufite amafaranga? Eh? Ufite amafaranga? Oya, dukine Wowe se nta iby'amake. mafaranga ufite? Ese niba nyafite Reka nkwereke. Se- Eh? nta kibazo. Dushete. Dushete. Tuguma mu makipe gutya. Enda nimugoroba. Hatungi Nimba zicana. uravuga. Eh? Uravuga. Tubanze tuvuge amategeko rero. Amategeko na nakuvuga, nakurebana. Nakuvuga. Nakurebana. Ariko Ikindi. turakomeza dukore mu makipe. Tugiye gufata, tugiye kugabanya inka. Turajya duhitamo Nta n'amasi. inka iruta izindi. Oya, amasira araza gute? Ufata inka iruta izindi niwe uraba uriye. Yego, none se ubundi Turajya siko bigenda? dutanga inka enye gusa. Siko bigenda se ubundi? Ahubwo wowe wagiye Enye ni gutya. Ufata N'ubundi niko bigenda ivunika. Ariko Ni turaguma enye. mu makipe. Nta makipe wapi, nta kipe ibihari. Oya. Uhitamo ukabura ariye. Oya, turakinana. Dukinane Nurya nk'uko n'ubundi turi ufatanye gukina. na Hatungi. Wowe ufatanye na Hatungi. Uko byari bimeze. Nanjye mfatanye na Imikino Niturya ndazi, man. uko turya. Wigira ubwoba. Niturya twebwe uwanjye ariye nta kibazo, turagaba turimenya. Okay, Hatungi. Wicare hano. Njyewe nawe Vayo mani uri hagati y'ibisambo bibiri. Cara hano. Njyewe uyu mukino nawukiniye no mu Ubwo se agiye Rwanda. ubwo se agiye ku ruhande. Nagenda neza mu rugano. Agiye ku ruhande se buriya agiye ku ruhande, mbega uhinduye umwanya. Okay. Hari igihe batudiriganya. Badufatira hepfo ya Zivange ndimba. Zivange tujye gushyiraho kingana. Nonze mbe. Kingahe? Kibiri. Ave nkwereke. Nanjye kibiri ndi nacyo. Shyira gusa. Urumva. Shyira hano kibiri ndimo. Mufite amafaranga mwabaswe mu muga. Dushyiraho bine. Oya. Oya. Duhere kuri bibiri. Okay. Ndimba ufitemo bibiri? Bine se Nimba atafite avemo nyine dukora. Aya ni Ndimba wari wanze kugura urwaga ufite amafaranga. Oya, ibyo kugura byihorere. Ubuse ubwo nanjye shyireho. Shyiraho bibiri nyine hano. Okay. Ngiye guhangana Zivange nawe. ndimba. Ngiye guhangana nawe. nazivanze. Umukino nawukinye umva banza na mama yarawukinaga nkiri mu nda Noneho nkabyigiraho. nge ni ukuvuga ngo ahubwo nge ni ukuvuga ngo bagiteshe jokeri kubera uyu mukino. Eya, ngo umwana uri mu nda ngo burya Ni ngo inka aba nke. yumva. Ngo Eh, buretse ndimba buretse Usibye ko atareba, banza nanjye barawukina. aha hantu harimo Witonde. buretse ahantu harimo amafaranga canga tureba atu amagambo makeya ijisho ku meza Sawa. urumva Sawa. amagambo makeya ijisho ku meza urumva Singizi. hakabona ku ntebe Shyiraho. Ndetse gato yashaye ibintu by'akazi. Nsomyeho mbabeze mu kanwa ndimba. Ave. Ubwo tugeze mu mafaranga byakomeye. Oya wasoma n'undi ngano ushaka kuyashyize hano gutya. Dore. Uretse. Cyangwa tuze gukenera inzoga. Amene umurezi. Gusa ubu ni narimo ngira Isazi se yo mu mvura umwataka haje umwataka Umwataka wo ku mvura. umwataka nabuzaga. Ubwo nawe urayigura. Kandi boss namwe aba Humura bataka turarya mani, aba bataka turanywa tubashakira ikiraro, bano bataka tubashakira ikiraro, boss nawe ntabwo ajya manota. Buretse gatoya rero. Ni ukuvuga ngo umukino uratangiye. Ubwo ariko turatora. Eh? Umuntu urajya utora. Urajya, ni ukuvuga ngo muri izi nka isumba izindi, Iziruta. Inini. Niyirya. Iziruta. Ubwo ikipe yanjye nayo Uyifata. turi kumwe. Mutuze. Niba uyifashe muri iriya kipe, Uretse. ntakongera kujurira. Buceceke, ndimba buruzi ngo udushe ubwenge se. Uretse turazerekanira rimwe. Turazereke, uruzi ngo Buri muntu nafateho. Urandimba atazi ngo dushe ubwenge. Nanjye ndafatiye. Oya sha ni tonde tonde. Ndafatiye nanjye. Nawe akiriye wari umaye kosha, uruzi ngo ndinjire. Turumukurura rimwe harya. Twagiye pweki. Kusanya amafaranga ndimba. Twabarangije. Yacakiri, yacakiri. Twabarangije. Yacakiri. Zana nawe turebe. Dore zifite bwana mutima. Yaturangiye. Wamureze, kuki utatoye ahangaha? Ureze se unatoye Bika ahangaha? amafaranga. Ni ukuvuga ngo dore ahantu berinjije. Bika amafaranga. Njye nimba natoye kwa Digidigi, kuki utahise utora kwa Ndimbati wowe? Ese ko natoye mpumirije ndi gukata chance? Case se mu makarita habamo case? Banga Kwaba mu buhanga no Mushyireho gutekereza. amafaranga ari. Amafaranga se ntabwo tuyashyizeho? Mushyireho. Reka ngushyireho wowe. Oya, twagira n'igitekerezo tugashyiraho bine bine. Oya. Oya, nta bine se 4000, nta 4000 ntabyo. Dore yanjye. Shyiriraho nanjye nariwe. Dore ya Digidigi. Okay, shyiraho. Hasi mwana manudu, ubundi buriya wowe. Mutuze rega, ntabwo ibintu biba bikaze, murarya. Ntari mwana, ntucike intege manudu, ntucike intege. Ziva Ibintu byose ni morale. Wa muswe, ndafashe fashe nka Digidigi wanze gufata ya Ndimbati, none ngo sicike intege. Ibintu byose ni morale. Warucucu ubu. Ariko se Ibi byanjye buretse ntibigiye. uraza- Aya ngaya aragenda, turabipfa. Ubundi amahinduro z'icyari. Mushyireho. Ndakubwira ngo wotekereze, ukurikire amaso ku meza, akabuno ku ntebe, hanyuma umutima mu ikarita. Turabipfa se Warangiza njyewe? ukaza tekereza neza. Turumbura amaso. Tekereza neza. Ikarita nini niyo ikora. Oya, nta kiyihemana, yihemana nta kibazo. Ucunge hatu, kuramo ingofero. Yihemana bo dufate cyangwa murafata? Nibabanze, murabanza cyangwa tubanze? Oya, hera kuzabo, fata kuzabo. Ah, feti. Mutware izo ngizo. Baradufite. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Yego. Nitotwe mani. Kiraza rushyira hasi. Ufite batatu araturi. Ufite amayina y'umutima, ufite Wapi batatu ugeze? Nabarangije. Fata aya mafaranga ndiba, fata aya mafaranga. Nabarangije. Fata aya mafaranga, yora amafaranga. Umukino uraryoshye, umukino Yora amafaranga. uraryoshye. Murarya, muraza kurya. Nzane tuguremo icupa ry'urwagwa. Hari urugo rutunga urundi se? Natwe umusako wacu. Oya, ntacyo. Umusako Mwe- n'uciyemo. Cyangwa izo karita. Mwe muretse. Njyewe nashira. Shyiraho. Buriya ubonye ko Gusa buriya nguriza atake bibiri. bayimereye nabi. Dore yayo. Ariko hari igihe umuntu nawe Dore yanjye. hari umuntu Twe twashyizeho. Ni amafaranga ariko hari umuntu waza gutwara ibideshi bye. Ntaza kubitwara nyine, none se ko nguye ko ndashiriwe? Ariko abantu, hari umuntu waza gutwara n'ibishishwa Araza by'ibitoki aryarize. byose. Araza aryarize. Ntuza se wa mugabo asaza nimugoroba gutwara Nta bintu biri gupfa ku cyokezo. Oya, ntabyo, aza gutwara amagufwa y'inkoko n'amahwa y'ifi n'imibiri. Dusoze umukino. Oya. Dusoze. Umukino urarangiye, dutoze Ese ibyacu. wangurije? Batwihena se? Ndahuguriza kandi mubwira ko Tukirya. nashiriwe. Tukirya, oya, kandi bashirira. Batwihena ibyo ntibagire. Ese ko dushiriwe? Tubivane. Dushete. Twabivanjije amafaranga se, tukayashyira mu nyama n'ubundi. Oya, inyama wowe utanga, inzoga nyina atanga yose, kuki uba uvuga ngo inyama ni ibyawe? Aho mutangiye kugira akayide, ndabeshya ndimba? Mushete ibyo mushaka. Oya, wowe Nta kibazo. Wenda njye nasheta Niwenda inyama mushete kubera ko ari n'inkweto inkweto zanyu. Urumva? Aho si inkweto zahatungiza. Wabaha kariya kaguru zanjye se sinaziguriye ego. Ato. N'umwuzukuru wawe yazayisanga. Mwari mutangiye kugira igitekerezo. Inkweto niba muyemera nabirenze. Oya, wagenda, nta by'inkweto. Mwese dukora iki Dore namwe? igitekerezo Akaguru birangize. afite Wa mugani wazanye wawe. kariya kaguru tukagavunja amafaranga. Twahita tugashyira Sigahura na bine. Nta nyama ufite zihiye? Ndazifite, ariko manudi ntawe nawe asheta inzoga, ntago asheta inyama. Hari iribisi. Hari iribi. N'ubundi ko buri wese ari gukina ukwe, twe nuko turi kuyayora mu itsinda, ariko buri wese Dushete, arakina ukwe. tugashete sibyo, ariko amafaranga nindya, ubwo nawe urabyumva, ndajya nituza kurya ndajya nkugabanyiriza. None Murabona urabona ituri ni murya. kuzaho umunani. Reka nkwereke. Ari kuzaho umunani. Nimuramuka muriye akaguru murakagumana. Yewe. Mujyana Ariko amafaranga. nanone amafaranga. Mwe murashyira amafaranga. Nibyo ngaya twagejeje. Ariko nanone buretse akaguru kari kagura, ukagurisha angahe? Ntabwo bizi si inkoko nawe gabanya, niba inkoko tuyigurisha 20,000. Oya, ubwo uretse akaguru ntabwo uretse ni sibyo, kaguru kari kugura 500, hariho 1000 bitamuriye kutwiba. 500. Hariho 1000, bishatse kuvuga ngo iyo 1000. Nimurorere, si ugusheta se? Genda ukazane, genda ukazane, mbisubire. Buretse genda ukazane, buretse genda ukazane, ntacyo ndabisubiramo. 500. Ubwo niba ari Buretse akaguru. kaza ndabisubiramo. Umva nkwereke manu. Ntabyo nyerekamo. Erega mani, ni ibintu turabizi sibyo, akaguru ni ukuvuga ngo mushesi 4000. Nimba mutemera gushyiraho 5 namwe. Kubera Uretse se icyo 1000 ndakirira. Gute? Iyo nkoko ndakakagunda Oya. karya. Twebwe turi Turakuraho inyama niba turi z'igihumbi. gusheta. Niko bimeze. Ntago twa none se muri Turagakuraho gucuruza. inyama z'igihumbi. Hano se turi gucuruza. Uretse nkwereke. Akaguru mukazanye twebwe twagashakaga ko dushaka amafaranga. None mukareke nta kintu muzana amafaranga. Muzana amafaranga. Muzana amafaranga. Ayacu muturiye muyajyane gutya. None njye nta n'ibiryo nshaka. Nanjye ntabwo bishaka rwose. Uretse kuborohereza nta n'inyama nkeneye ngewe. Ndimba, Manu, Digidi. Umva, dore ikibazo kibaye, havutse ikibazo rero. Ikihe? Raporo ibaye inkazi. Gute se? Sibyo, akaguru k'inkoko karabuze, mbonye amashu y'intuza y'amashu. Ibibabi by'amashu. Hari ikibazo. Iyo ni amashu wewe. Shure tuba wirahenda we. Murimo murazana imikino. Twishyuza aka karahuri. Maître Tamiatungi bareta. Ak'inkoko aka turagashyira kuri 2. Oya ariko se wewe. Turagashetera 2. Ni Buriya 5 ni nawe. Ni agatsindwe. gatoya. 2 niba mutajyamo tutwara Gasubizeho ibyacu. mani. Kuki Yashyireho ntacyo, mwigize yashyireho. ubundi. Gasubizeho hato. 2 se byiki. Yashyireho ntacyo. Twe tukagurisha 5 Yashyireho ntacyo. n'igihumbi mwanze kukikomaho. Nubwo nta nyama nashakaga. Shyiraho turebe. Shyiraho. Vanga ikarita. Oya, uretse. Manudi nawe witinze ibintu tugarute ko twagaruka. Okay, reka nanjye nzivangire. Bihorere ariko se byihorere mwana Ndimbati ntabwo wamubonye we ukuntu ari kutwibiramo. Reka nzivangira umusaza. Nta kibazo. Nawe baziguze ivange. Reka nzivangire ikarita. Undi mukino nicyo Izi mpamvu zivanga. bari no kujyana uko batari kuduha ngo natwe ducanga. Undi mukino Babahaye. natwe buretse buretse. Natwe muduhe ducanga igihe Wa mwahereye. mugabo. Bahe bacanga. Akire. Nimwe niyicangire. Canga Manu. Canga nta kibazo. Akaguru k'inkoko. Akanda karya. 1 2 3 4. Ibyuzuye. Shyiraho ikarita. Akanda karya. Wewe wize icyo warangije gucanga, shyiraho ikarita. Akanda karya. Reka zishyira aha turirobanuza. Akanda karya. Akanda karya. Akanda karya. Akanda karya. Buretse twumvikane. Karya canze nabi. Senye. Senye ikarita nawe. Umukene Senye se. kino kirezi nacyo Mufate amakarita. Senye, wafashe Senye njye amakarita. nafashe iyanjye. Mufate ikarita. Canze nabi. Hatu umutima ku makarita. Ngo wowe. Izi karita Manudi izi karita urazicanze. Ntacyo. Fata iyi Ndimba. Fata iyi. Fashe ye. Fata nawe. Kino kirezi kino kirezi. Nanjye nde. Sha noneho igihe mwariri. Wayine. Watatu. Muzane turebe ibyo byondi byanyu. Hey! Ko mudashyiraho. Wayine turajya ubwo bibaye miswi. Poto. Wayine bibaye poto. Poto. Ubwo ni fuade. Poto. Subiramo. Poto. Oya dufatire muri izi zikurikiraho. Ibi nibyo urimo gucanga. Nanjye jewe. Muzako muzane izindi karita Wese tanga Izo ikarita. se tanga izo. mpereza. Oya izo zikuremo zabaye Izi za poto. zabaye poto. Poto zikuremo. Tanga ikarita. Ngo ndacanga. Wowe tanga ikarita. Ariko ibintu by'iki mwaranabihinduye. Tanga ikarita. Zana nkwereka. Itonde. Nyereka sunye. Mbese si bibaye poto. Ziko namba nanjye. Uratinda mu bintu wowe. Ko namwe ni muri iyi. Wowe bitanga uko byumva. Zose ni izacu ubitoranye uko ubishaka. Ebyiri harabura ebyiri. Oya. Kirisi zahe ko. Fata ikarita Ndimba. Mutore mbere mani turatora nyuma. Mutore mbere turatora nyuma. Izo zihorere. Turatora nyuma. Ako Ko turi kuri finali. Turatora nyuma. Nafashe. Wafashe. Fata nyine vanaho. Fata nawe. Twebwe none turi kumwe bafata yose. Fata. Atumvuga kuri fake. Uso Nimanze mudarapuro. Mudarapuro nyine. So nubwo ibyo Poto. Pata pa. Wamurangije ni yawe. Twari twavuze. Twari twavuze igisuka. Ndamurangije. Twari twavuze igisuka. Kucu. Twari twavuze igisuka nicyo boss wa amakarita yose. Ni ipiki. Nyama zokeje zirashize mu. None Ndimba wowe ryo nyama nd'intware bine. Murafata n'imbisi. None nucika intege. Uraryaho n'amafaranga turagabana. Mureze si cika intege no namba nanjye byabaye. Mwongere mucanga turashaka. Ubundi byose ni Mfite inyama mbisi mwongere mucanga. Mfite imbisi. Mfite inyama Shyira ku meza duhita dukina umukino none uri. Zana. Yabeshye. Manodi cunga sana. Cunga sana. Ako mwari muturi hariya bitangiye kuza. Mwese Ndimba ko bwa mbere byabaye poto wamaye ngashona. Oya, oya. Nta koperative iri bushyigikire. Twakinanye. Uri mu itsinda rye. Twakinanye. Shora naho nta kibazo. Reka mbahe igitekerezo. Reka mbahe igitekerezo. Shora udafasheho. Uzamenya amakarita we. Uzabanza umenye amakarita. Ariko umushenzi arota. Njye ndashaka umucanga vuba vuba. Uzanye inkoko yose se? Reka rero nkwereke. Iyi nkoko turayiha agaciro k'ibihumbi. Azanye umushwi ntabwo Ni Ni umushwi. Ariko inkoko ingana gutya, inkoko ni umushwi. Niba inkoko iri ni bine niba atari bine murorere. Mushete ikindi kintu tuyashyireho rimwe. Dushyireho rimwe. Nanjye ibyo mbere. Ese ubundi reka dushyireho rimwe. Reka nzane ifi noneho njye mfite n'amafi. Yizane. Zana amafaranga we. Ubundi tunasoza. Ngaya. Igihe ataraza. None se 8 ubwo byose ni ifi se? None se hatu ifi nayo ushobora gusanga ari nk'akantu k'agasamba. Ifi igiye kuyitangira nayo 4. Ifi nayo igiye kuyitangira 4. Ciciki wabareze twara ko twagaruza amafaranga. Kandi ko mbizi ko turayagaruza. Funga neza iyo mari. Nayo muravuga ko ari ntoya. Funga neza iyo mari. Ikuremo turebe. Ndimba ngiye kuvanga ikarita. Yitsindira arayitwara. Ninde ucanga? Canga manudu wowe wagize vava ntabwo uri kuvuga ngo gucanga ntabwo uri kumva. Canga njye ifi intoki zanjye zakoze amafi zitanduza ayo makarita. Kandi umukino ni uwa nyuma. Nta nubwo dutinda muri ibi ngibi. Umukino dusanga twashyize amafi. Ushobora kwirata ngo nuko maze tujya mu gasara natwe turabariye none hano. Dushyire umutima hano. Ni umukino wa nyuma. Amafaranga yacu yashyiremo hano muri centre. Yarunda hano muri centre. Mani by'amafaranga mwibitinda mu mwenge. Iyo fi ihambura igaragare. Yateruye. Nyirye nyireba. Okay. Fata ikarita. Ariko se mukine namwe mureka kurya. Subiza hasi. Mwese wowe wakinnye. Ntabwo nyabirebye. Ntabwo wabirebye. Subiza hasi. Ni wowe se ntiyarebaga. Nawe usubije noneho. Wowe ariko kuki mwibana? Wowe se ntabwo yarebaga. Ngo ntiwarebyera, kuki utarebye se? Nibyo, ntabwo yari yarebye Ndimbati. Wowe se ntiyarebaga. Ntabwo yari yarebye, turongera tuzicange. Ntabwo yari yarebye. Kwanza munareke, kwanza uranayinyeretse ikarita yawe gute se? Hano duwe waretse kugira gukomeza kuzana ibintu. Ntabwo byemewe. Uzi ikarita ageneye namaze gufata wowe. Abakinnyi n'abaswa. Wari ufite iyihe se? Ni wowe muswa. Zibase. Ni wowe muswa. Ntabwo byemewe. Ni wowe muswa. Ntabwo byemewe. Wari ufite iyihe weho? Ziba aho ngaho. Ko byasubiwemo se nari mfite urambaza ngo bigende bite? Njye nakweretse iyihe? Ntabwo nabibonye. Ikintu gica agasuzuguro ni iki? Nanazikase noneho. Ndetse nzitanga. Fata ikarita. Ubundi se twagiye ku murongo. Mureke mbanze. Yanyengeye. Mufate. Fata ikarita. Oya fata. Waretse agafata nawe. Nawe fata. Kanza mufate. Ahaha. Ako se kunywa inzoga. Harya ni yawe. Icyaka. Fata ikarita mwana. Mwubure mwese. Wese wakubuye no kuri kurata ariko ubundi buri wese yaba. Aha. Turarangiye Ndimba. Turarangiye. Okay, man ubwo twabatangatanze. Ubwo uri undi ku mutima ukaba ku musaraba. Nari turebe. Apo. Dore nanjye afite igisuka. Pfunyikira aka gasomaki neza. Haguruka mwana ngwino ngwino. We. Ako se mwana wewe. Dufusa. Hafi. Hafi. Yewe twari inkoko. Reka tubashoke babitwokereze tuve hano tubiriye. Babitwokereze tuve hano tubiriye. Ako se ukora iki gitekerezo? Sibyo? Kankwereka ikindi gitekerezo. Reka tubitahane. Tubitahane iki ariko? Mu rugo hari inyama rero naguze inyama. Babyotse banaryeho. Sibyo? Reka ko harimo ikivandimwe. Banaryeho. Sibyo? Cyangwa se menye ubwenge. Wa mukiriya naza turamushuka, umva turamushuka agura inkoko n'ifi. Aba aribyo twongera tunabiryeho. Icyo gitekerezo n'amafaranga tuyabika. Icyo gitekerezo ni Paul. Sibyo? Urumva? Ariko ingegera ngo zije Kubikinamo urusimbi. Akora isi y'ishyano ushaka. Ako Digidi, mugira ubwenge mwebwe? Bande? Mwebwe. Umbajije ngo ubuki? Mugira ubwenge? Uragira ngo mbisubiremo se cyangwa nkwita amazina yo y'abantu batagufite? Sindibizi uri kurya ubwo. Nde Wowe uraza mu kabari kanjye Zirahiye. mukaza gukinamo urusimbi hano. Urusimbi wese. Ninde ubwira? Urwo mwakinaga se? Ninde ubwira? Ibi mwabyishyuye nde? Ninde uri kubwira Ibi gutyo? wabyishyuye nde? Ninde uri kubwira gutyo? Ni wowe. Sibyo, birahiye. Ninde wundi? Ni njyewe uri kubwira gutyo? Ni njyewe ubwira gutyo ngo nta bwenge ngira? Ni wowe. None se ubu si Ongera, ubujura? Ibeshye wongere. Ubu si ubujura se? Ibeshye wongere. Ubu se si ubujura? Ubu si ubujura? Muraza kunshukira abakozi ngo mukine. Ariko uretse Murabona ibintu mudasahuye? by'icyokezo. Uretse ko umuntu uretse ko Mugira umuntu ubwenge. Byaba ari ikibazo Umuntu gikomeye cyane. iwawe. Byaba ari ikibazo gikomeye cyane gukoresha abakozi Ngaho batagira pima. ubwenge. Ngaho Uretse ko pima umuntu ndemba. agukubitiye iwawe. Ngaho tugira pima. ubwenge. Pima umukoreho. Uretse ko umuntu Mwebwe muri iba bantu mwarangiza Bifotore, bifotore. Aho umuntu Bifotore. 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 abantu mungana mutya mushaje muri Byageze bisambo. hano gute ahubwo? Oya, reka reka. Uruhe rusimbi se? Urebe Oya, urusimbi, nta kibazo. Warubonye. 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 Erekana amafoto. Yerekana amafoto. Erekana Ese video. ngende kuburana namwe? Uraburana Utaburana nande se. Iyi se si gihamya? Igihamya. Iyi se mwabiguze? Ibihe wese wabiguze? Urusimbi. Twabiguze nyine. Niba wabonye ngiye mfite ifoto ndi gukina urusimbi, uvuge. Tekana. Nushaka guhamagara mu ijuru. Bararaherega ngo ubone twe abanyamafuti nta cyiza kituvaho. Turimo turaryacu we. Mutekano. Muzarya n'ibibari. Turimo turarya yacu we. Kandi ibi bintu bihabye kugendera mu kwaha k'uyu musaza. Si ku buryo wakwicara ugashaka guteranya abantu Aho se n'inzego. Yewe mbwira, Guteranya abantu None n'inzego. iby'umutekano bijemo bite? Bijemo bitase? Muri kuvuga ngo iki? Ibi gute se? Turi kuvuga ngo iki se? Ngo mwahurutira iwanjye. Rahira. Hari ugukubise. Ariko nk'abantu bashyira mu gaciro, nk'abantu bashyira mu gaciro. Manudi. Uretse gatoya. Hari umuntu uretse gatoya. ugukubise. Nk'abantu bashyira mu gaciro. Ubu hari umuntu ugukubise. Ibaze nk'iyo habaye nk'akantu nk'aka ngaka hagati y'abantu b'abagabo, ugasanga umuntu ahise yirukankira mu ki? Mu nzego. Ubwo wirukanye muri telefone. None se utangiye kuvuga ngo mwankubitira iwanjye? Aho se hari ugukubise? Hari igisigaye? Hari ugukubise? Muze hano. Hari umuntu ugukubise. Muze hano. Ubundi Muze hano. ubundi ibi bibazo byari ibyawe n'aba bagabo, twebwe Twebwe tukabivamo. nta n'ikibazo dufite. Nta n'ikibazo dufite. Habaye iki? Twakwibye. Habaye iki? Twakwibye. Habaye iki? Twibye twebwe. Winyihishe inyuma. Winyihishe inyuma. Ariko Jya hari mubaze ibisobanuro niba- uko byagenze. Ku buryo ubuninzi wawe Marigarita ari wowe uhari wenyine, sibyo? Tugakina urusimbi nkamurya inkoko, uzaza ukumva nta kibazo. Njye nta kibazo ntwaye, ikibazo Uzumva ntacyo bitwaye. Azaba ashetse inkoko itariye. None zaba shese bitari ibye. None se None se aba abangaba si bo hano ibi ni ibyabo? ibi ni ibyabo? Ntubahemba se? Uzayabakana. Ni ibiki bindi mwariye? Ni ibiki babatwaye ibindi? Byose vuga ibigize. Narakubujije kujya mvuga ukansubira. Banyweye. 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 Ikindi ni iki? Wowe ibindi mwasheteye ni ibiki? Ni inkoko, ni inkoko N'akaguru n'amafaranga. N'isamaki. Ah, isamake ndayibona, n'inkoko ndayibona, ibindi ni ibiki? Ni isamake n'amafaranga n'akaguru Amafaranga angahe? Akaguru k'isamake. Amafaranga angahe? Akaguru k'isamaki. Akaguru k'inkoko. Gashaka mwarabibonye. Amafaranga njye ntayo nasizeho, ni Manudi wagiye uyashyiraho kandi Washyizeho. n'izi nkoko. Mumereze ayo mafaranga. Manudi wanambwiye ngo Mumereze ayo mafaranga. Manudi wambwiye ngo nzizane. Ubundi byatangiye twumvikana. Mumereze ayo Muzane mafaranga. Ntacyo amafaranga turi y'abandi. kumvikana, ntacyo musobanurira. Nta masezerano mufitanye byo Subiza ibi bintu kumvikana ntabwo. muri firigo. 2000 biba. Ni bibiri. Nangahe? Ni bibiri. Ni bibiri. Harya tu Ni bibiri. Mwiremereza ibintu namwe, murabona ko ibintu bigomba kuba byoroshye. Ni ibiremereza. 2000. Ni bibiri rata. Bibiri nanone. Bibiri bibiri ni bibiri. Ni bibiri nyine. Mworoshye ibyaha mwizana. 12 ni Urumva atari mubishyira. bibiri se? 12 ni mubishyira n'ibyo avuze. Oya. Oh, yaravuze ngo bibiri Urumva bibiri turi bibiri bane. bibiri nanone. Turi bane, ni Si ukuvuga bibiri ngo se? Manudi we yashyizeho Kugeza bibiri. hari ubwo Oya, oya. igihumbi. Wimbeshyera Digidi, ntabwo nashyizeho bibiri byonyine, nashyizeho 6000 nahatungi 6000. Nta kibazo. Shyiraho 12 aho. Shyiraho 12,000 ahangaha. Gusa ntacu nagenderamo. Mwebwe mushyire amafaranga y'abandi Ubundi hariya. Ibintu ntabwo biba bigoye, ntabwo ndimba ngana n'uyu nguyu bitatu bitandatu akira, ubu hasigaye n'uyu nguyu nawe agiye kunywa bitandatu, ubwo ibintu ntibirangiye. Ntabwo aba ari ngombwa ngo tujye mu bibazo 600. byinshi. Ariko yacu nayo yabagendeye. Wowe zana amafaranga Oya, y'abandi ayanyu turangize ikibazo. Uretse nawe ntimuze kugira, mureke tworoshye ibintu. Wa mugani tubibare Mwashetaga neza. natwe tugasheta. Natwe twashyiragaho, niyo mpamvu yabaga menshi. Ahubwo arayabara. Akava akayavanga, akayitiranya. Byabaye inshuro Byari eshatu. 12,000. Byabaye inshuro eshatu. Uretse turebe. 12 muri abantu bane. Uretse turebe. 12 muri abantu bane. Hatungi ntabwo yashyiragaho. Hatungi yashyizeho bitandatu, nanjye yashyizeho bitandatu. Harayabura. Nibwo yazanye inkoko. Hatungi yari afite bitandatu mu mutwe. Twumvikane. Reka tubihwanyirizemo. Yes. Ubu bwa mbere n'ubwa nyuma nawe Ndimbati. Urumva? Muza gufata ibintu hano mba navunikiye mukabigira nkaho ari agatobero. Hano ntabwo ari mu kanuza kinuza kimbwebwe. Uranyumva neza? Mwebwe ibintu byanyu nayo mugomba kwishyura. Unzanire raporo none. Ariko ntiwatwita imbwebwe. Ndavuze ngo ibintu byanjye, ndavuze ngo ibintu byanjye mwibifata nkaho ari agatobero. Hano ntabwo ari muga ntuza kimbwebwe. Ntabwo mbabwiye ko ari mwe mbwebwe. Murangize ibyanyu. Hasoni. Ngo mumfashe gutera imbere, muramfasha guhomba. Ko twari tubirimo dutegereje n'umukiriya w'imena. Ariko uzi ko twari dutegereje umuntu wacu. None se ubwo uvugisha uriya nyine agukorere kimwe muri biri. Genda ubwire uriya muhungu wawe antegurire ifi byihuse. Ariko n'inkoko ebyiri zishyireho nishyirira abashyitsi. Ngaho ihute. Papa.